Umwanya w'ibisakuzo. Zakosako. Shama. Ibisakuzo ni umukino wo mu magambo, ibibazo n'ibisubizo bihimbaza abakuru n'abato kandi birimo ubuhanga. Nk'uko amateka y'ubuvanganzo nyarwanda bigaragaza, ibisakuzo nabyo byagiraga abahimbyi b'inzobere muri byo. Bahoraga bacukumbura ijoro n'umunsi kugira ngo barusheho kunoza no gukungahaza uwo mukino. Nk'uko mubizi, Dembe TV ni ishakiro ry'amakuru atandukanye, ibisigisigi by'umuco, imigenzo n'imiziririzo nyarwanda. Muri aho ariko, sakwe sakwe. Kubita ibitoki bya so byo kunsaba inyama. Ibibabi by'ibonobono, sakwe sakwe. Amarushanyo amabuno manini. Igisabo, sakwe sakwe. Mama nanjye nararushye. Akarago ko ku irebe, sakwe sakwe. Mfite igihugu cy'abagabo. Imisatsi y'ibigori, sakwe sakwe. Mfite umugabo unganza. Ibitotsi, sakwe sakwe. Mfite umukobwa wanjye uje wese adumbamo. Isekuru, sakwe sakwe. Mpagaze ku gasozi nsama ifuro ry'amata. Uruyange rw'amashaza, sakwe sakwe. Mugongo mugari mpekera abana. Urusenge cyangwa uburiri, sakwe sakwe. Mutumbajuru wa Rujugira. Umwumba w'insina, sakwe sakwe. Mvuye ikuzimu bampa akabando. Igikoro, sakwe sakwe. Nabyaye abakobwa benshi, uwapfuye ijisho muri bo abatanga gusabwa. Inopfu, sakwe sakwe. Nagutera icyatumye umugabo ataryama. Ifaranga, sakwe sakwe. Nagutera ikibyutsa umugabo mu gicuku. Ifaranga, sakwe sakwe. Nahinze mu mpinga nsarura mu gapfunsi. Umusatsi, sakwe sakwe. Ndi mugufi nahina so. Icyanzu, sakwe sakwe. Ninde watanze umuzungu kwicara mu ifuteyi? Ivunja, sakwe sakwe. Nkubise ikimuga mbura urujyo. Umusuzi, sakwe sakwe. Nkubise umupira ugera ingozi. Ibaruwa. Turagushimira wowe wakanze subscribe, kandi nawe utarayikanda turagusaba ngo ikande, ukande na like, ukore na share, yewe ujye no muri comment ugira ibyo wandikamo, nabyo ntacyo bitwaye. Murakoze, mugire umunsi mwiza. Yari Amuri.